namaje no kumenya utundi nyuma ya foromo hobo tuvugiye nka tubiriza what is my name is Sekazuba good night ubundi uzatinya ikintu bitaka jolite na doyo urashowa ka jolite agasigara nimbunda uwa ararwanaga ivumbi rigatumuka ariko amumenye umutwe birarangira rero n'umudayimoni abo abantu basiga bakubita amaguru ni usanga n'uwundi yizambaguje ariko iyo kubise mu maso urabona abayabaye impumyi birakaba kaba rya gushakisha rikagera rite ngezeyo nimugora mukure kuri sengesho numva ijwi ramwe ngo Sekazuba ntikarame uyu mudayimoni wa hano uyu mugoroba ntagura mwica itahira uzagaruka ejo mu gitondo buriya muzatinye aduye urashe mu gitondo ukamufata atari yanywa n'igikoma uramurasa neza atari yasoma n'igikoma namukubita mu gitondo atari yakara no mu maso umukecuru atari banamuvana ku gitanda ngiye kumugeza ahantu bita kugaruka gusa numva ngo vuru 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 message y'amafaranga mpitaga nyumva mpita mpagarara mukureba nsanganyoreje amadolari 1,400 kwa namaje kumenya ukuntu gavunja nahise nuzura umwuka n'igare ribarambirindwe nkanguca kuko n'amafaranga menshi ku muntu wabuze agahungu Shalom shalom bahaye ikaze kuri Denise Bihiga TV aho tunyuza ijambo ry'Imana ushobora gukanda subscribe comment share na like muzamuduhaye inkunga ikomeye cyane Imana iduhana umugisha cyane reka tubashimira abadukurikiye mwese ku Isezerano TV ndetse no kuri inyigisho TV bikemo meza gute mu bantu bameze neza muri Kigali nange ndimo ndashima Imana Amen. Nawe ngega kumeze neza. Eh nanye ndashima Imana. Mpamvu mvuze gutyo nta burwayi, nta gripe, nta ubuzima rwose. Umwana wayo nta COVID-19, nta COVID-17. Pendi musa. Kare. No mumwe. Ni umuvugisha COVID ariko umuntu iyo ubuganye n'umuntu wayirwayeho. Ubumva uburyo ayifata. N'uburyo ayifata bitandukanye. Azi ko ari umuntu ugeza gutwikira ngo arwaye COVID ahubwo se nabikubwiye. Njewe? Eh ngapfutse umutabazi. Ariga Imana imaje guteza intambwe na utakoraho content. Umuntu wese ari yarange. Ariko amakuru ara arukunagenda bakagenda banayeditinga. Bikarangira nyine uyirwaye. Mu makuru y'abantu bikarangira uyirwaye. Muri torisi. Umwe avuga ka ati twabwanya afite inkororo. Undi ati twabwanya afite umuriro. Undi agahita avuga ko uyirwaye. Nuko amakuru agenda ahindura isura afata isura bikarangira abaye yane. Umuntu wese aba afite ijambo nyine ku muntu umaze kubona n'abantu benshi. Ariko ni byiza Imana ijya ibahera ibampera umugisha ntacyo. Ni ikimenyetso cy'ibyiza. Yesu ngo bamujyanye gusenga ariko ntabwo turibwirana. Ngo umuntu umwe arahanura aravuga ati ndabonye batsubonye iki ati muhunga zaba ikimenyetso kigirwa imaka atazatuma bamwe bagwa abandi babyuke ubundi wahamagawe n'Imana harabugusha ari nawe ubyutse niyo mpamvu yo njyana kanga ati watugusha nawe gani nuko ntahora ngarutse ejo nabagusha none namazuru akavaho ubundi jambo ravuga ngo ibisitaza ntibizabura nuko abantu akunda kwibanda kuri hago wobizana oya tugume kuri iryo jambo ngo ibisitaza ntibizabura kuri nta na hamwe Imana yigeze isezeranya abantu ko bisitaza bizabura nta nubwo yigeze niyo mpamvu rero mubwira ni wowe hagarara neza ubundi uhagarare ufite n'impfundiko ikomeye naho ubundi nta nakurya katapura ukaba icyumba rero ngo sinzakugusha wanangwa umuntu umwe niwe wavuze ngo Petero ngo Yesu yarababwiye ati ninde unkozeho Petero ariko ni komantere ati utana umuntu atanagukozeho wakikoraho ati ibyo bintu byuvuga turi abantu ibihumbi n'ibihumbi ngo hari umuntu ugukozeho atana gukoze urabona utakekoraho ndutagukoze ko turi benshi dutangiye twibyana ariko nyine ariko we n'umunyamavuta hano rwose nta covid ngiye tangiye gufashwa nta covid ngwahe ase ubundi gute warwara covid uri umutumishi byibuze Imana itanaguhaye makuru na za korale zagiye zirenga umuhanda murabizi neza nagari kuzivugiraho nta nubwo kwishakiraho content na hit urabizi ko Imana yabaga yababwite mwiyeze nama mbacura aho uburo ni gute nge nkurugero j'ubukamagana imbere ufite nk'imbundo ko bamugiye kundasa nabwo azaga ko nta makuri Imana yampaye yo kuraswa ibyo bintu kubikura kuko nari ndamfa nkitekereza ko ndi kurota arabaze ni inzo zindi mpuzo umuntu kunyini ko ntabyo nari nzi nta kizaba Imana itahatanze makuru nta covid warwaye ah rwose nta nibyo ntanga rwose ubundi ari ibintu biri ntapanga kurwara covid no kujya amagerage ni ibintu bibiri ntapanga mfite amakuru rero Mwabibonye rero turi kumwe na apotse. Sangana wiwi sanga uyu muhungu ngo arihiga ngo azango baramujana. Na iyo uvuze utyo mitavuga ni dis abantu batagira iyerekwa. Kandi umuntu uba ufite abantu abutera ubwoba muri societe. Ngo ibintu uriya mugabo avuga.
Yes, tushobora kwibaza rero nibande turi gukorana iki kigano ku muntu ufunguye. Ariko abantu bana babonye kuri channel zacu. Abantu baturebo bagenda bari. Yewe banyita potre mutabazi. Nyukure. Okay, nge nitwa Prophète Sekazuba. Hano ndi na potre mutabazi nkaba ndi protocole na diakoni wa Prophète Sekazuba. Prophète Sekazuba. Foromo Rwanda. Nayo mavuta. Prophète uyazanye na protocole we mu kiganiro. Protocole mu kiganiro. Ubundi nubune ko gahunda ubundi zimeze. Kandi ko mu protocole nyandi kugenda nakira imigisha. Yego. Mukanya mbonye message ngo vrr ngo received. That is receiving. Eh Prophète Amakuru. Ni meza. Forume yaje gusobanura. Foromo yaje gusobanuka. Namaje no kumenya utundi nyuma ya foromo hobo. What is my name is Sekazuba. Good night. Good night. And my name is Apotre Mutabazi. Good morning. Urumva ko ibintu biri kuza. Erega ijambo ryaravuze ngo mu misi imeruka muzasukwaho umwuka uvuge no kundi izindi mirenge. Abasaza bazerekwa. Mutajya ngo n'urwenya ndi gutera iyo umuntu avuze okay. Hari umuntu utazi arajya twari gusenga n'abakobwa bahabwa kuvuga igihinde. Igihinde cyanyacyo. Umwe avuga mu gihinde undagase agashyira mu Kinyarwanda. Undi akavuga mu gihinde. None umuntu wari waragiye kwiga mu buhinde aravuga ati rero icyo ni igitamire nacyumvise cyo mu buhinde. Hari undi mukecuru wari ahantu kuri ADPR igisenyi. Hari umukobwa avuye Canada baza gushima musaza w'umusilamu aramuherekeza kuko ni musaza wabakohereza utudolari yavuga akajya gushima mu rusengero nubwo uri umusilamu ukamuherekeza. Urumva nyine bari mu rusengero avuga subhana wa ta'ala warabilala nyine afite ukuntu nawe apinze ibyo bintu bihari ariko yaje kubera mushikiwe kandi umuremera. Umukecuru ahabwa kuvuga icyarabura neza cyanyacyo ku buryo wa musilamu niwe wahagurutse ajya gusemura cyacyarabu. None ariko umusilamu agasemura azi ko uyu mukecuru yagiye Arabia Saudite. Kumba umukecuru ntabwo yigeze arenganya bihu. Bageze hanze aramubaza ati mama wavuye Arabia Saudite ryari. Umukecuru aramubwira ati ngewe sindarenganya bihu. Umusilamu yese yakira agakiza. Ubundi niyo mana tugomba gukorera naye ibintu byo gupfundikanya ngo mata y'itanu zumirwa. Hari umuntu utakizwa kubera mata y'itanu. Hari nk'abantu bajya bavuga ngo urumva ngo duturanye n'umurozi ngo mana ngo uriya murozi uzamuha agakiza. Bibiliya iravuga ngo umurozi ntugatuma abaho ajya apfa. Nge ndasenga nkavuga n'uyu murozi Imana muhaye ukwezi n'abatarihana cyangwa mveho uzamugubanya ukuguru nakomeza ukubitire mu mukicu ukubitire mu mutwe noneho nta mikino pfa kuba ntamuteye we n'umuhini. Yego pfa kuba ntamuteye we n'umuhini. Nge natuye ahantu hari abarozi ita karembure hafi ya gahanga abarozi bakajya bimura abantu umuntu akimuka avuga ati nimutse abarozi. Nge ndababwira umurozi uzakinisha kundogera umwana ninta mwica azimuka muri karitsiye nta wigeza nkinisha kundogera. Buriya satani n'abarozi bafite karakteri imwe n'abahoga n'abanyabwoba. Ndabyibuka umuntu yaduteje amahembe turi ku kiriyo yishe umuntu wari umuhanuzi amwicishije ihembe arapfa baramuturamushyingura tuvuye turi ku kiriyo tutaramushyingura ateze ihembe mushikiwe. Uzi ikintu nakoze nta nubwo nandi mu mavuta birenze natunze urutoki ku kuguru yaratejemo ihembe kwabyimbye nka baro. Ndavuga ni wa murozi ndi kukureba n'umwana w'imfura haryamye ndi kubireba. Ndavubesha se ngo ndi kubireba ntabyo nta nirekona nifite icyo gihe kandi nani bwandi turi saa ine z'ijoro byanga bikunda umwana araryamye. Ndavuga ni kuko uyu murozi we afite ari mu mavuta yo kunyumva reka muhabye. Ndavuga ni wa murozi we ndi kukureba umwana w'imfura ngiye kumuteza ibisaza kakanya nutava muri uku kuguru mbona ukuguru kuramanutse ngo ndavuga ni kumba abantu bitwa basarongo na eh nayo mvuze abarozi bumi naba waga watatse bariruka watatse sarongo ariko ngo aromanuze muri no minsi umumereye nabi ate umuntu uterwa ubwoba na sarongo ntago aba yarahamagawe cyane cyangwa batagisenga uzamumpurize na Sekazuba yambwiye ati ngiye abadayimoni ntago nkubitira mu mavi ni ukubamena maso ubundi dayimoni wari kubise mu maso rirakabakaba ntago uri gufata kuko ubundi uzati ikintu bitakajorite na duyu urashowa kajorite agasigara n'imbunda uwa ararwana givumbi rigatumuka ariko amumenye umutwe birarangira rero n'umudayimoni ubu abantu basiga bakubita amaguru ni usanga n'ubundi yizambaguje ariko iyo ukubise mu maso urabona abayabaye impumyi rirakabakaba ryagushakisha rikagera rite rikakubura bitubwire ukuntu rikabaka ariko rikakubura ho ku mukobwa wari wagumiwe mbese ari nko mu rugo iyo mu bari menye amaso rikakabaka bigenda gute
iyo umukobwa agumiwe kanga urugero ngeje ubundi hari umukobwa hari wacu musanze yarafite imyaka 40 nubwo nti bwabaje none bwaci 40 bwaciye kuno kuri yambara gatimba yambara gatimba yarakira umukobwa byarabaye ejo bundi igiri narimenye ijisho yambara gatimba haleluya yambara gatimba kumugaragaro kumugaragara gati ahita yambara gati ukubitira muji imyaka 40 ni ibintu byabaye kumugaragaro Dayimoni mu gihe kabakaba yambara gatimba mu gukabakaba ngo yongere imufungiranye bari baramushize mu gishitsi isanga mariage yabaye indirimbo ziri kuvuga umukobwa impeta bari kuyimwambika ubwo buri cyitse rwa rimenye ijisho evode bihindiye isura sasa ubu tugiye kuvuga ku kintu bitimbaragaza amasengesho kabisa haleluya amen tugiye kuvuga ku mbaraga z'amasengesho turi kumwe n'intumwa y'Imana turi kumwe na profete kubyo dukundisha abantu b'Imana gusenga bakumva n'ikivamo tuga abantu batinya baruzi bakareka kubatinya ariko ubundi bike ubundi wasanga muri Kigali arakira abantu babanga ibintu ngo byo cyakoze ngo nitwibane ngundi iki kintu ngo ngikintu ngwara ngo niyanje ngo no mu muryango bese abantu bafata bari nk'ibintu byananiranye byananiranye ukagira ngo ni ibintu byabo byiziritse aho ngaho turashaka kumenya ubundi ese ubundi umunyamasengesho bisaba ko afite umamaguro wo gusenga ni impano duke gusenga ni gusenga ntari umuha kugira ngo imbaraga zo gusenga nta ari kuva ngo ni guhora uhora usenga biriya ni impano ariko ugahora unayisengera kuko abantu bose uja mu rusengero kuko ngo twateguye amasengesho y'itorero ukabona abakristo bose bageze bate baje bariya bose rero kuba kubita dayimoni ntago ari kimwe hari nyiri impano ugera kuri dayimoni akamenya ko yahageze niba ari yaranihambiriye ku bantu ubwo nyiri impano yaje uzarebe mu gisirikare hari abarasa imbunda ntoya hari n'abarasa imbunda z'imisada no mu masengesho nuko biteye no mu masengesho hari umuntu uvanga arafata amashini gani iyo yikozemo amara abanze no mu masengesho nuko hari nyiri impano ugera mu masengesho yavamo kuva hageze uyu muzimu umuroza aragira ate arapfa kandi bigashoboka nuko amasengesho ateye mugiye kutubwira gato ku mateka yo gusenga ibintu amasengesho yagiye anyeganyeza bikomeye gatoya njya amasenge ibintu amasengesho yanyeganyeje ndiheraho nta nubwo mvura nkona gutanga ubuhamya ku bantu iki yaba ngo ndavuga n'umuntu utazi buriya nkunze kuvuga ubuhamya ndavuga ngo ibi byabaye ababareba Imana ikora atari kuvuga ngo ngongera runaka ndakora oya na aha narahageze Imana irakora kandi abantu babona ko Imana igeze ite ikora rero sinaje kuvuga ngo twarasenze Imana ikora ubwo ndiheraho Kumbaraga z'amasengesho. Imbaraga z'amasengesho zamvanye muri gereza. Hallelujah. Zamvanye muri gereza nkati imyaka 10. Izo ni imbaraga z'amasengesho. Zigira imyaka 3. Hallelujah. Mfatana mikoro zitari zagabanyuka. Nshingiye ku masengesho arandimo. Ndavana nshingiye ku mana avuganye nanje. Nta myaka 10 nzamara muri gereza. Batarasaza agiye gutoroka. Ntago nzatoroka. Nkubwo mu bwo gusenga iyera niko yavuze. Izo ni imbaraga z'amasengesho. Amen. Eh amasengesho. Ayo ni amasengesho andi masengesho navuga yabayeho kumugaragaro ukabona amasengesho arakoretse ndibuka rimwe ejo bundi ngira ngo nta n'ibyumwe rubiri bishize twagiye gusengera umucecuro umucecuro avuga ati bana banjye Yesu muvuga muvuga ngarakora umurima wa mbere waragiye uwa kabiri uragenda uwa gatatu uragenda na nubu ndacapfukamye sinari nashobora gushobora kwicara neza wagenda gujya iyo mirima mbira neza iyo mirima yajyaga iyo mirima yarayivuzaga imwe akayijyana no mu bapfu arwaye iki yararwaye bari baramuroze baramukunja rika no kwicara akaba taracinze ingingo zose barazica eh a noneho ukagiye kwa muganga indwara bakayibura bamuhinamirishije kumuhinamiranya ico bita ikinyarwanda wenda cy'iwacu muramura cyihanganira nubwo bamuhaminiritse amaguru n'amaboko urabona no kwicara nk'uca ntago wicaraga mu ntebe noneho wumva ukuntu cyo ko ari Imana igira akantu gakomeye we no kugendesha nk'uca amavu urabona ko utuvi nk'amurika ni ibintu byabaye ejo bundi ku mugaragaro noneho umukobwa we aza gusenga iwanjye arangije avuga atari ko nubwo ngira mfite icyifuzo uramutse ugeze kwa mama mukaza mukamusengera byagira bitizo ni imbaraga z'amasengesho yarabonye ntabwo arabonye ibiro bya Sekazuba ubwo yarabonye imbaraga z'amasengesho ziri muri nde muri Sekazuba nta nubwo arabonye ubwenge bwa Sekazuba ngo mubwire ko narangije makarere cyangwa kaminuza he y'Ibutare ahubwo yumvishe ko dusenze yumva iyo mana duhamagaye igeze no kuri nyina yamubohora izo ni imbaraga z'amasengesho ngezeyo nimugora mukure kuri sengesho numva ijwi ramwe ngo Sekazuba ntikarame uyu mudayimoni wa hano
uyu mugoroba ntagura mwica itahira uzagaruka ejo mu gitondo buriya muzatinye aduye urashe mu gitondo ukamufata atari yanywa n'igikoma uramurasa neza ukamufatirana atarasoma n'igikoma atari yasoma n'igikoma umucecuru ati mwana banje kudasenza wo Yesu wazakora ntitonde mucecuru ntinzaza kuko mu bintu bibaho ntuzabwira satani kuraje ahantu abateze namukubita mu gitondo atari yakara no mu maso umucecuru batari banamuvana ku gitanda ndakoma ngo urugi barakingura mba ndinji nataka igitanda ndikurekura amasengesho ufatirana dayimoni atarakara mu maso umucecuru ndabana nshingiye ku mana indimo simvuze ngo ugende mwiyikaritse bakubone uhubwo ndavuze ngo ejo mu gitondo uzazi wanje ushima Imana uzazi wanje uzane n'amaguru batagufasha arandire bati mwana wanje koko uwo Yesu uvuga ati ko nivuje kwa runa kavuga abapfumu biwacu yo hari barabibutaro bose arabarondora ati ko nagiye yo ati ko natanze n'inka zanje uwo Yesu uri gucurangara ntaragukiza mucecu ntikimenyete jo urazi wanje gushima Imana arangije ati none si Yesu nankiza nzabwira na Matiyasi ko tujanaga kwa muganga tuzazane harakandi gasaza nako kari karaheze mu nzuki twa Matiyasi ko none si Yesu wawe nankiza nako gacecuru nako nzabwira Matiyasi muzane numva Yesu aravuga ngo yemwe abarushe n'abaremerewe muze mu nsanga mugira mute ndabaruho nti nuwo Matiyasi uzamuzane Yesu amuruhuye haleluya umucecuru cabaye ikimenyetso ava hantu bita mu mwiko yigenza mucecuru agenda n'amaguru agenda nta umugenza kare kare mu gitondo narazindutse kuko buri uri kwa kabiri no kwa gatatu mfite randevu y'abacecuru n'abandi banyabibazo nakira kwa kabiri no kwa gatandatu abanyabibazo baraza ngira ngo ni ibintu bizwi baraza tugatokota kuko biriza gahunda za corona muri tera umwaza mvugana na wagenda noneho mucecuru namugezeho ngira ngo wenda ari kuko ne namuyobewe hari igihe dusengera twanyura imbere y'abantu benshi ntubibuke bose ntiwabafata noneho yazindutse ndabantu ubwo uyu niwe ndaheraho mu gusenga nkimugeraho mbona uzi ko abacecuru bacu bambara ikintu bita ingutiya ukabona mbere nk'ingutiya nk'itatu noneho mbona mucecuru ari kuzamura ingutiya ya mbere azamuri ya kabiri noneho mbona ari gukanda akantu yasesetse no mu mukabo ndavuga se uyu mucecuru ni impijya agiye kumpa ni impijya akenyereyeho ni ibiki naho mucecuru arambwira ngo urukunyibuka ntabwo ndi kwibuka ngo ndi wa wundi wasenze nageze hano mbona avanyemo akantu akanote ka bitanu yari akazinga zinze iyo mucecuru ari imbere y'inguti eshatu bitanu umucecuru waci burera hariya mu majyaruguru bitanu by'uriya mucecuru wo muri burera hariya mu kinoni wenda n'imirenge yaruguru waci rera ariko umuturage wo muri kinoni wavanyemo bitanu mu munyakigali wagwaye miliyoni wenda wakina igi wa yagwa nk'icumi ariko muri kinoni harani mu kinoni urabona hegera za gafuka urumva kugira ngo uriya mucecuru afate urukwavuga bororaga inkwavu yemera inkwavu yose atazijane ku isoko yajya akuye kure ari gukanda nka ngo urutengira ngo ni impige kandi yamanje kuzamura intu ya mbere azamura iya kabiri ntiwabona abazimu b'uyu mucecuru ntabwo namanye baje kuntera umwaku ariko nzi neza ko naterwa umwaku naho ni akanote ka bitanu ariko ukavana nk'iri ariko ugakanda mu gitondo abacecuru bose niba amanukiye iwawe usangiye ugasanga ubiwanje ejo bundi navuze nishaka nashinga na korari y'abacecuru yatanze amakuru ku bacecuru bafite indwara zananiranye bati nawe yaravuze ngo none si uwo Yesu na Matiyasi nzamuzane tuzamuzane ni kuko Yesu yaravuze ngo yemwe abarushe n'abaremerewe muze mu nsange ndabaruhe izo ni imbaraga zo gusenga izo ni imbaraga zo gusenga izo nizo none si ndaje kure ubundi nk'imbaraga zo gusenga zikora ibiki ariko se abantu barantagaza ngo zikore iki nje mfite amashuri abiri n'igice bya primaire imbaraga zo gusenga zinyacaje na masters bita potere mutabazi none si uko twiganye butare oya oya yuko hari kaminuza twicaranyemo hari intebe twihari oya oya none se oya koko iyi muswara ni wowe uzifashe koko oya izo ni imbaraga zo gusenga ni imbaraga zo gusenga twahuriraga hehe abiri n'igice bya primaire kuko igihembwe muri wa gatatu neza igihembwe kimwe none se turaje kurenga imbaraga zo gusenga imbaraga zo gusenga zikora ikindi gihe ariko kamvuga imbaraga zo gusenga ndashaka kuzivuga nje mvuka ahantu bita kwa mutabazi mu murenge wa Rugarama n'icaro cyo kwishamba urumva ariko imbaraga zo gusenga zanyicaje na minisitiri
Yego. Izo ni imbaraga zo gusenga. Yego. Ntago nje nica mu bworoherane bwateranye. Mu gitano cyo gushima Imana kamatora y'igihugu yagenze neza. Nicaye hariya. Baravuga ngo uyu mwana amaze imyaka miro, amaze iminsi 40 ari gusengera amatora bitangwa mu Bristol nicaye inyuma barampagurutse. Ntago bavuze ngo ngarangije eh Yerika kisite no. Baravuze ngo uyu mwana yarasenze. Arasenga mu bantu twatumye mu burere ngo basenge. Yarasenze. Izo ni imbaraga zo gusenga. Hari undi rushoro se ndagira ngo ubwira abandi bantu nawe twazivuzeho nawe uragaruka ariko ubwira abandi bantu Imana wabonye imbaraga zo gusenga wabonye mbese icyo zakora mu bibazo bijye bitandukanye hirya no hino no muri bibiliya hose aho Imana ikuyobora mbese imbaraga z'amasengesho umuntu akubajije ati ni nguhe mu maro wo gusenga wamubwira ko imbaraga zo gusenga zakoze ibiki mbese Why are we Jacure? Why are you? Tureke no kuvuga ibyo tubona tuje mu byanditswe byera. Ugira ngo uriya mushune mu kazi hari diplome yatinye arisa kugira ngo mujaniwe. Nta diplome yamutinye kugira ngo muwakire karakazi ko hejuru. Kubwa imbaraga zo gusenga zo muri Elisa. Izo zaravuze ngo ukanyuze hano. Avuye gusenga tumwakire. None ibyo ntibyahaza. Babona izo mbaraga zikomeje kwaguka. Abwira umugabo ati uretse nibyo. Nuko umugaburira. Reka tumwubake na hano hejuru. Hallelujah. Ntago bamwubakiye kubera ko ari gitifu w'akagari ahubwo bamwubakiye ku mbaraga zo kugira gute zo gusenga ubwo turavuga ibigwi byo gusenga reka tuvuga ibigwi byo gusenga kuko tubize kuko ejo bundi huko mvuze nabonye umupfumu avuze ngo nimumbura mukabura ko mbavura muzashaka rutanga rw'amaboko reka natwe tuvuge imbaraga zo gusenga haleluya none sinti basaronga avuze ati nje nimumbura mu Rwanda muzashanga rutanga rw'amaboko nange nzava ngo nimo muzashaka abakozi b'Imana icica cyacu tureka kurwanyana ahubwo dusupportingana uko apfuma ari gusupportingana kuruturusha yahisamo uvugira kuri televiziyo aravuga ati nje nimumbura ko mbavura muzigira kwa rutaza ahita avuga ati mfite n'izo ngiye kubaka miliyoni 160 baramubaza ati batize zava hehe uzaba wasenda ati oya buri munyarwanda wese urwanda rufite miliyoni 12 z'abanyarwanda buri wese azakoraho ndetse n'abari hanze y'u Rwanda bakoreho ariko twubaka iyo nzu ariko umunyamasengesho wasenze imbaraga zigakora ubu Sekazuba amanukanye imodoka avuga ati byanga ikigari yahibye yahamaze yaharangije bavuze bati gitangaza mu karere ka Burera wamwe ne Biriyane wirwaga yiharanga ku maradio yaguze imodoka kuko iwacu na data ntiyaguze igipiringisi urumva bahita bigiramo ikibazo ariko ntibibaze ko izo mbaraga zo gusenga zagujeshe indesha mu modoka kandi zikabikora kandi zikakubahisha ariko profete biterwa n'iki kwiye abantu b'Imana Imana ibakoresheje ibitangaza usanga society ishaka kubyitirira satani okay kanze ngo usubize ico kintu impamvu Imana ikorera abakozi bayo ibitangaza bagabita bihariye satani urabona satani ntiyifuza ko ari umukozi w'Imana waba neza kandi satani ahora ashaka kugira ngo yereke abantu kari we nyabigwi kwise urumva ko ubutunzi bwose arubwe niyo mpamvu iyo wasenze neza isoko ryawe rigafunguka wahita humisha abadafite akakiza abadakuze mu gakiza gabira ati oya ariko muzi ko byose ari njye ubifite uriya nta bindi yakoze yibye kugira ngo agaragaze ko Imana idatanga kuko ariga mu nibuka satana kiva mu ijuru yaravuze ngo wasugushije ishano ishano abantu bazavuga Imana bose azabarwanya heye komizi yabo profe babarira umungere nk'ibintu kimwe bibitatu waba warakoreshejwe n'Imana abantu bakavuga ati umuntu ashobora kuba agikoze mu cyangwa ari muri ati mbese bigacangaranya abantu n'abanyamasengesho gati izi imbaraga nta n'ingurano ntago izi imbaraga ari z'amasengesho mbwira nk'ibintu waba warakoreshejwe abantu bakavuga ati ibi byo noneho uyu muhungu imbaraga ari kuzigura quelque part icyambere cyangwa se ibintu wahanuye abantu bakavuga ati ibi byo ntibyasohora bakirahira biwawe bakirahira umbwiye kuvuga ibintu Imana barancishijemo cyase nawe ibintu Imana yagucishijemo nawe ukagira ubwoba bwa ibi bintu koko ubu bizasohora turetse kubeshya ikintu cya mbere Imana yancishijemo nkagira ubwoba ndimo mbwiriza Tanzania mwanza narabwirije nani muri seminar ndi muri seminar noneho uzi ko bagira seminar y'iminsi 7 noneho nari mfite umwuka mpata ko uko turi muri seminar bazandika impapuro mu gihe cyo gusoza seminar buri wese akandika ibyifuzo bye twarangiza kubisengera nafite kwizera gukomeye ico gihe twarangiza gusengera ibyo byifuzo tukageraho dutwika bya byiki za mpapuro none Imana intege yakonza ita njugunya umuyonga uko njugunya umwe ngugatumuka ariko ibibazo byo bigeze bite bituma noneho bwa mbere ngifata za mpapuro numva ijwi rirambwe ngo hari umuntu uri hano haleluya uri mu iki giterane yanditse ibyifuzo agiye kwandika ikindi aragitinya kubera ko cabaye karande ubwo buhanuzi butambutse hayitabone kumugore kuko yaje no mu Rwanda ndavuga ibintu byabaye kumugaragara ahitaza umugore aramanika ati nje mfite mama arwaye kanseri imyaka 12 ni umuntu waturambiye
baramusengye biragira niyo mpamvu rero nsigaye ndandika ibyifuzo simwandika ndasenga ibyo mbyora ngiye gusoza numva ijwi rirambwe ngo bwira abapasitori bari mu ico giterane bamwe bari bantumiye mugende kuwo mucecuru mu musengere ngiye kugaragara ko ndi imana ishobora iby'abantu barambiwe haleluya noneho tugeze nsanga umucecuru yabaye nka kirida kirida kandi twayanyaguza aryamye mu ntebe baramuzinga zinza rumwe turasenga dusenze imana bango ndirahiriye aka kanya kanone icitwa kanseri yari kurimo ndagisohoye haleluya noneho abatanzania niho narigezemo bwa mbere nje wacu mu ruhengeri iyo abantu bafashijwe barabyina bagaseka ntago narinzi ko abanyamahanga iyo bafashijwe bariraga noneho umva ikintu cambayeho umucecuru amujana kwa muganga mu gitondo bagiye gupima basanga umucecuru yakize noneho bahingutse ndimo ndikubwiriza imbere numva abantu baturutse mu muryango bari kurira noneho nje kubwanje ni imagine ko ashobora kuba yapfuye satana akaba yandiganyije mu buhanuzi noneho umuntu akaba yapfuye ntago nenzi ko abantu b'abanyamahanga bakarira noneho kuba ngo numva ngo mucungaji mama ne penwa ngumva bande ntabare kuva ngo yapfuye ku mutima w'umpagaze no kugatuti numva ndatitiye arangije baraza baravuga ngo nyina yakize bafata umwanzuro ko Imana yagikora ibitangaza muri Tanzania bafata imodoka yabo baza ari 12 bakiriwe na Radio se Musanze bashima Imana none dukora n'igitane cy'iminsi itatu kiri kora mu murenge wa Rugarama turugutaye Musanze Imana irangije kugira ngo batancisha amijisho nari nabwiye nk'inshuti zanje nka Potere Mutabazi n'inshuti yawe nkawe ntimfite abashitsi bazava Tanzania nzarazi wawe babiri bazaza ari 12 n'ahandi ndaza habandi Imana irambwiye ngarega nzabereka ko ndi Imana yawe nta nugu zabacumbikisha ngiye kumva numva umukire bitese bukangaga y'umusanze arazwe umufite etage ikoramo energy arangije ngo nshinge ku mani kuri imana igende mukoraho ati vonko bwiye aranzamura hejo izo nimbaraga zo gusenga arambira ati ntago niganye nawe bw'engineer ntago uri gweza mirimo nkanje hubwe imana ikurimo vaya ufata amashambure 11 hano hejo nta 5 zanyishura abashitse bazararemo ayo ni amavuta yo kugira gute yo gusenga maze mbakire muri etage no babantanze ngo buryo wa mugabara akomeye bagira izo nimbaraga zo kugira gute ico giye banguriraga hoteli iciriritse nasubiye yewe data dore hoteli narayemo mana we sanga none amavuta yo kubahwa iyo nge izo nimbaraga zo kugira gute zo gusenga ati twaramusuye aturaza muri hoteli nuko ukaje kumva umuntu aravuze ngo njewe ijo rimwe ndabagaburira izo nimbaraga zo gusenga ntihagira uncisha mirisho basubira iwabo amahoro bashimye imana ndashaka kuva ku mbaraga mbi bavuze babonye ibitangaza ukuntu abantu barize iby'Imana bakoreye abamaduka twasengeye barayaroze bakabohoka abari barabuze kubyara bakabyara babonye ibyo byose abishimyemo Imana arangije bati mwene Diriane tuzi uve muri gereza aka kanya ati wabona aravuye kugura izindi mbaraga ndashaka kuva kuko Potter yavuze kuko ibyo ntibibura bahita bavuga ati aka kanya abatanzania baraje hamaje kuva ko kanya surprise ya kabiri abaganda babaraje ndikubwiriza ikabare n'ubundi baza n'imodoka zabo ndetse by'umwihariko abaganda baza bahetse bafite n'intebe mu modoka bashira mu rusengero rwacu bafata intebe zishyira mu rusengero rwacu barangije bavuga ngo izi ntebe izo ni imbaraga zo gusenga izi ntebe nuramukupfuye izi ntebe baje bazikwibukiraho izo ni imbaraga zo gusenga aha izo ni imbaraga zo kugira gute zo gusenga batereka intebe mu rusengero na nubu zirimo aravuga ngo Sekazuba Jada Maseni mwene rugesha nadira naramo kapfuye muzamenye kwabwirije abantu bikabare muri Uganda ndavuga izo nimbaraga zose byagenze gute nkwete amafaranga menshi wambaye yari hagaza ngahe gihe ki inkweto y'amafaranga menshi yaguzwe menshi aho warambaye nubu mfite oya yaba mu gukorera imana kwawe Ni ya indi wambayo imwe igacika igitse kuko ije kwitsimbura imwe ubuhamya bw'inkweto yacitse igitse yankweto yacitse igitse njye nafite inkweto y'2007 natumye gisoro rona gisoro ngozi chongo bimwe by'ipirate bazanaga iwacu zikarizo tugura ngura chongo ya 7 noneho ndangije imana ikambwira ngo nzakwambika indi chongo ko ihenze kavuga se ntizanyura mu yihenzira noneho hari umudamu imana ndashaka kuvuga imbaraga zo gusenga arega gusenga biranakwambika noneho hari umudamu wari warabyaye arabyara imana imwa kubyara arangije abarozi nabo muzika arabageze banabi inda barayibana ni umuntu ukomeye sinshatse kumuvuga mu izina rye noneho barangije bati nyamara hari umugabo bitaseka zo hani burera yaramaze imyaka ingata byarwa kuko umwana yarabyaye umwana ari muri secondaire mu kabiri urumva ko yarakoze umwana yarafite imyaka 14 yari gushika 14 noneho baramurangira ati nyakubahwa hari umuhungu hano muri burera
tuzamukuzanire baranjana ndasenze noneho umugabo we imana incishamo ko agiye kubona undi mwana umugabo afite indi gahunda y'ubuhanuzi bwahanuwe n'umuntu ntashatse kuvugana mu bishop ukomeye wa hano ngaramubwira ngo umugore wawe azabyara avuye muri muri bino basha hanze muri mission zo hanze noneho birangije urumva nje nari hasi ubwo ubuhanuzi bw'umuntu ukomeye ugomba kumvikana ubwacanyeje ntibwumvikane ndashaka kugira ngo mvuge imbaraga zo gusenga ukuntu inkweto yacitse igitsi nkahita nambara congo ya 40 rero ibyo ni ibintu imana yakoze noneho afanda baransuzwe kuko yahona agasanganira ubebe ati urubebe ibintu yavuze ni ibiki bigeze nyuma imana irongera isubizo ndyamye nijoro ngo haguruka ugende umubwire ngo ntumutinye ndi imana yirahiriye ndamanutse nje gukora inda ndayizibuye bari barazinze biza gatatu ndamana agenda yimubwiye none incuro ya gatatu ngiyeyo nsanga nabari muri konje wa mugabo imana iri yerekana bango ndaje nkore ariko ntiyabyemera umugore agaca mu gikara akambwira ati umugabo wanje ntajya kwemera ati kuko afite gahunda z'umuntu amubwiye ibi n'ibi nte noneho imana yo kabyara ukuntu buryo ubuhanuzi bapinze imana yavuze imana irabwihutishaga imana itera telekomande kugira ngo abantu bamenye kariyo yagize ite yavuze imana mu gutera telekomande umugore arambwira ngo ngiye kwa kanimba ngo narwaye munda ageze kwa kanimba mu gupima basanga inda yafashe mu izina rya Yesu none ampamagara ndahano mu kidaho narindi muri gare ahantu mu kidaho dufite centre nini hari muri kigali urayibona urabona kari nk'akagege ujya zabutara kuri patinase abara telefone ngo Sekazuba mukozi imana ikarame narindi kwa kanimba kwa kunda bakire bavugaga narindi kwa kanimba none basanze nasamye akivuga ngo basanze nasamye nahise mbyina ndirekura sinamenya ko ndi no mu modoka noneho nibagiwa ko nambaye icongo ya pirate yandi naguze gisoro noneho igitsi gihita gicika noneho nje nkomeza mu munyenga babandi baba uziko hari mu matagisa bagarimo abakarasi bari kwinjiza abantu abakarasi barasekanye birwa ibyo bari guseka naho bari guseka igitsi canje cagize gite kinkweto cavuyeho imana yo kabyara ari maze mwingo ndaje nkuvane mwibyo birere nkwambike inkweto naho iravuze ngo nta nubwo ndayigukuramo n'igitsi kigihari reka manze ngikureho yagiye kumva amateka yasamye umugabo wamubwira ko mbwira ndavane mvuga mu izina mu mante nashimye imana ariko inkweto yanjye yacitse ndabona indi nagiye kumva nuva umugabo arambwiye atoke atunsange mu rugo nkubwira navuga ati mbabarira mu bantu napinze ugize ute urimo ariko hari kadongo ufitiye ngiye kubona mbona azanye mvirope iriho garafeze arafunguye mbona arimo congo keze zaba gitifu mu kwishyiramo nanjye nkajya ndakubita hasi kuko imana nari ndi mu isezerano bavuga ngo yesu agira neza akubitira kuri karo yiwe ikari kose izo ni imbaraga z'iki zo gusenga oya ni inkweto narayisengeye imana ibona ko nyikenera bavuga ngo nzayiguha ntabwo uziba ariko nzagira nte nzayiguha uwo munwa wawe hari ibyo nzasohora bitume wambara iki inkweto ni uko niko imana iteye bari umugere nk'ahantu tuye nimba ariho wari uhoze utuye uko bagufata nuko bari bakuza imbere yabyo urabona nta myaka irenze 7 cyangwa ni itandatu imaze mvuye muri gereza kuko muri gereza ubwo bari bakuzi bate uyu munsi bakuzi bate mbese ngo twumve ikinyuranye navuke hano bita kwa mutabazi nabaga mu nzu y'amabati 7 ndabivuga abantu barabizi kuko nagiye no kwisenya ku manywa izuba ryageze ejo muri mfunguwe noneho ngiye kurongora imana teoya genda ukodesha ndakodesha nakodeshwa inzu y'ibihumbi 10 inzu y'iwacu umucara w'ibihumbi 10 utayikenesha nimvuga 10 utagira ngo ni negisi oya ntari ya negisi nakodeshaga inzu y'ibyumba 6 na saro n'igikoni irimo sima ni ya marume wari umugoronome mbere urumva icumi ryanje ariko kuribonaga namanzaga kuzamuka umusozi kubona igihe 10 namanzaga umusozi no gufata ibyo kuyasengera kuko hari igihe byikubitaga akaza kunyishuza nanaburayi ariko imana ikambwira ngo nzakugirira neza none imana igeze nyuma iramanuka kujya nkubwira aho ntuye ubu irambwira ngo nje kuguha umugisha mu mugi no mucaro umugisha mu mugi no mucaro cokora nanjye mu gusenga nongera mbwira imana nti imana nuramukuje kuma umugisha mu mugi no mucaro uzamanze uhere hano ntuye kuko nahibye inkoko ntari nakizwa nahibye ihene none rero utampera uyu mugisha hano nibye inkoko manzu ntabarire hano ibyo kuba ngunjanye Kigali nje kuraba Jowel nje kuraba mushuti banje Jowel kubera mukundaga mbese nkunda Jowel akanwa intuza nkunze kumuvuga cyane abo nje kureba woya manzu ntabarire hano bamfashe bakanyambika amapingu nahibye inkoko aha hantu uzahantabarire mana uzabugize neza ntuzave ngo uzampera umugisha mucaro co mu mutara cyangwa igitaramo woya winjaniye hani wacaho nibyo kwaba marume hampera umugisha haleluya none kirukankanaga wibiye inkoko niho mfite urugo niho uzampera umugisha ejo bundi imana yo kabyara marume
naburaga nayo kwishura hari abashatse no kwigura bitorero ngo bari gihe 10 rya pasiteri imana irambira nginzu narayigoye ntago zayivamo ndibuka neza ejo bundi bamaye miliyoni enye agiye kuyigurisha kobera ari yanje ntibyashoboka arangije ni kwa kundi bakinisha ngo Yesu wacu ntagakora yari yahaze icupa aravanga ariko mwishwa uwo Yesu wakujanaga mu mahanga muri za Tanzania waje ashatse ukajuranyishura gace gakiranze ukayigura yego ntiyancana miliyoni enye ati shaka miliyoni 3 3 uyu muntu asuzumye Yesu akantu akora buretse azamurebe urahara abantu bakinisha Yesu ayidata Yesu umva yarakoze surprise mu kanya ka mbere ati nkeneye 1,300 byo gukora ubukwe sinzi ko nako uyu muntu wa mbere abampaye ijana undi uwo bita nabavuga mu mazina bo koko nica kamavuga mu zina hari ikibazo abampaye ase ko bamfashije ntabasabye ntaba hari uwo bita gatete hari uwo bita mushakamba y'umusanze abona abakire ndi kuvuga bajye bampaye ijana hari uwo masozera w'umukire w'umusanze hari uwo gatete nijera wa banka abantu bose barateranya abampaye 1,300 nagenda bimuha none wumva ikibazo cabaye maje kuma 1,300 koroni ibiteyemo none imiryango ati rero tubonye uyigura reka tumusize 1,300 ye kuko turi kubona inzira yaje gamugaza yakuramo zirafunzwe amatorero arafunzwe umurimo wari kuja kubwiriza ubutumwa azayakura he ntago bazi ko Yesu wacu no muri korona gira gate akora no muri guma mu rugo ngiye kumva numva umuntu aransabye ngo narakubonye kuri YouTube none wansengera ari muri America ndavuga ibintu byababaye sindamuvuga izina yarafite indwara yayo mu gusenga Imana ibiramukije mu kandi kamwe no njya gusengera umugore ico gihe nari n'ibiryo byari byashize hari igihe umugore abagore bafite technique umugore yazi ko arohahaga yari yabonye agahunga kashize kugira ngo mibone neza aragakura agashira imbere gitara kuyamwe ndimpaguru kamenye ko byacitse kandi ngo menye ko bya umugore wanje afite technique kubera akazi kanje waheragurugo yabonye agafuka kagahunga kashize arangize kugira ngo mibone neza nsenga y'impuruza ahita agakurura kugira ngo ntabaze Imana izana kandi gahunga kuko ntiringa ngo kakandi karacahari ubwo nongeze vitensi yo gusenga noneho mba njye gusengera umuntu mujyi mu gikwege turasenga tugize ibihe byiza numva Imana irambira ngo nakubwiye ko ntaza gukoze soni inzu bamaje kuvuga ko yisokamo ntago yisokamo nagiye kumva numva kuri telefone numva umuntu ngo nakize nabaye muzima none ufite umwanya ngo tuvugane ntituvugane nta kibazo uzambaraga zo gusenga zigeze ku munyamerika none ati none rero reka nkugurire fanta fanta ntari nakizwa ntari nabonuye amafaranga nafashe ni 1,200 nabwo nza kubicikisha muri ruhengeri ngo nakutse nta mabote ntaraye micogi ngiye kubona mbona Yesu wo kabyara ngiye kubona ngo vuru ibi message by'amafaranga mitega byumva nari ntwa kagare kanje ka siporo nkanguca ngiye kuva ngeza ahantu bita kagare gusa numva ngo vuru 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 message y'amafaranga mitega nyumva mpita mpagarara mukureba nsanganyoreje amadorari 1,400 kwa namaje kumenya ikintu gavunja nahise nuzura umwuka ni gara riba rirambira ndwe nkanguca kuko na amafaranga menshi ku muntu wabuze gahunga ndangije ndavuga nti mwene diri yane sinabona amadorari 1,400 ngo ngende ku igare nahise njya kuri 10,000 ngenda ku mungu cuza butike ntimpa 5 nzabikwishura sha yego sha iyo ufite amafaranga uvuga na confidence bwa bwo babwinzara bwahise bumvamo 1,400 none higare ndaribika mukuru ibika ndentegatagise ngeze wacumbira umuhungu w'umuco utanje w'umukozi w'Imana buri mu bintu bibaho niba ari ikintu cy'umudayimoni w'ishari ntago ngira ishari nkunda abakozi b'Imana wenda muzajyana n'umurenge ndi umuntu mbere na manje kwica umudayimoni w'ishari ngire n'abagifite ishari n'abakozi b'Imana ibyo bazabibazwa noneho ndagenda mbwira umukozi w'Imana nti ambara ikoti ryawe nanje nambara iryanje turaza kuri beka noneho arambwira ati rero bikuze mu madorari uje kwivunjishiriza baratubara 13 tunote ndagenda ndatubara kandi ubwo rero bampaye gusohoka mu nzu kandi bari bansabye 1,500 byo gukemura ikibazo kugira ngo ntayisohoka mu byabuze none imana rero kuri ideye umubare bagusabye ntago ari ugu yirenze kuko ntago ari abantu niko ikora imana n'ubu yusengeye cyifuza ngo mana ndakenera miliyoni 10 oya ntago ari zaguha waba uyitegetse yirarenze kwerekeke kurusha ububasha niko imana ikora nagiye kubuvunjisha baba bamwubise miliyoni 1,300,000 none nagafasha kuri miliyoni ngira akazi ngo ntayacumwa umugabo twe turi kumwe barayabara ndi hariya kunuza miliyoni 1,300,400 kimwene diriyane ntiyabika miliyoni naje 1,317,400 mpita nkubita hano ndamaza nti kazu ndebe umujyi mbona gubaye muto urarya iki none wakazungu nawe ni umuturage kundusha
ngira ngo nagara ntegeka ngo seka zubagenda ngo ni koko arambira ngo genda ngure bayiro ya 2 kwa kanuma ntiwagira ama genda ngure bayiro ya 2 kwa kanuma ntiwagira miliyoni ntiwagira miliyoni ngo reke kugura bayiro narinzi ngara ntegeka inkoko nti bayiro nti vayo abataka bayiro nti ya 2 ugira miliyoni ndagenda nanje mu kuyigura nti ndabateka no murete turye tuve ngo yesagira neza narare ntari kirisezerano se ntavuze ngazanga zazatugaburira turarya ndangije ndagenda bamugamo ndamwakura uzi umuntu ufite ijiga abonye amafaranga yansabaga 500 ndamwakura niko muze ati karame ya 500 mwasabaga ndabaha miliyoni ngo ayakuyehesha nti Yesu yampembye ngo yaguhembye ngo byagenze bite none bagira ngo ni imitwe yo kugira ngo mbarerege iminsi hite ahitabwira umugore ngo yabonye bashira surprise none tugeze ku meza umugabo ari kwandika none ubwo twari twakandika n'uwo munsi niwe twandika niko kubangurishije inzu umugabo ari kwandika umugore yanga kubyemera ko Yesu akora aravanga ariko katukubaze mukozi wima ayo mafaranga katakirayo koko nibwo yafite tari kutubesha yakuremo yatwereka nanje mitamva n'ikibanda ari 1500 nshira hano n'ikindi hano ndangije asigaye nibera mu mwuka kwiyebera ko Yesu agira neza none ubaye amasaha inzu narayirangije haleluya kuhera mu kuhera tariki 16 z'ukwezi kwa gatatu 2020 kugeza uyu munsi miliyoni 3 ndazirangije Imana arambwiye ngo nzaguhera umugisha ejo bundi rero hari nakandi Imana ngo nakugira ngo abantu bemere Imana yari yarambwiye ngo humura nguzana abagaburira aho nibyo inkoko ejo bundi nafashe abantu 35 nasenge umuntu uri hanze ibibazo bikemutse aravanga umva ndakugabureka ngaburira n'abashonje muturanye nanje sinakura mutugudu mpita nakura getifu w'umurenge ntimunshakira abateshoboye 35 kuko buriya kanze nkubwira ukuni kanze nkubwira ingeso yanje ukuni iteye umugisha utari uwanje sinzawugumana ni iyo niyo ngeso umugisha utari uwanje sinawugumana niba ari amadorari 200 kugaburira abakene nayabo sayaseka zo tumye uhamagara getifu w'umurenge mwene Adriane wari kuzamuhamagara bana gafashe na ka video moto zuzuri wanje baranafotora arangije aravuga ngo uretse no kubafasha muje mu mwegera abasengera bafite ibibazo aho ndi ntiyasugira neza nta powers ngo numufatanya bikorwa n'umurenge wacu ahi inama ya joke y'umurenge yateranaga ngo ndi ikibazo ngo nibye inkoko z'abantu none bari gutangira joke bati yafashije izo ni imbaraga z'ikiyemwe zo gusengesho ndazumva rero se ni imbaraga zo gusenga ya reka dusoze kabisa tanga nimero dusoze nange protocole rwose nafashijwe na protocole wawe yafashijwe ni kuri protocole nge nafashije ariko rero kubera nakunze Jobere ntari namubona none ijwi ryawe ryatumye ngukunda cyane uyu ni muri umuntu abajowe kandi kanze nkubwire mwene Adriane subiri wacu muri burera niba ari mu bantu Imana igiye kugira neza urimo ntago nkubesha ntago ari gende by'agakingirizo ngo oya ntaje hano arimwe munzanye nta nubwo nabisabye ariko mu bantu Imana igiye kugira neza urimo urero urakiranuka uri Imana y'amahoro dusengeye abarabona iki kiganiro bose wagirire neza ndetse nabo twicaranye mu iyi hoteli naho bagirire neza uretse by'umwihariko naho ahantu turi hagirire neza kuko turahicaye waravuze ngo ahirwa afite mu mitima inzira z'igisiyoni naho twagera mu gikombe citwa baka hazahinduka imigisha reka abatureba bose babone umugisha wawe reka aho twicaye mu iyi hoteli umugisha ukomeze ubonekemo imbaraga zawe ziboneke abanyamakuru twabanye nabo abari kuri kamera abadukoresha ibiganiro imbaraga zawe zibagere abarwayi bari kureba iki kiganiro babohoke abafite ibindi bibazo bikemuke abashaka urushako barubone abafite amadeni arangire mu izina rya Yesu abo basuzuguye garura icubahiro kuri bo mu izina rya Yesu abanyazwe ibyabo bigarure reka imbaraga zawe zikore zambaraga zo gusenga zambaraga zo gusenga reka zikore kandi igicano yagure mu mpande nya zisi zose nyemerera utubona wese yaba tubona twicaye hano yaba aratubona ku kiganiro abo bose bakiri neza yawe urakoze keneza witanze mu izina rya Yesu wa Nazareti amen tanga nimero tabyibagirwa dutahe 0785531 0785531 iyo ni nomero ya Sekazuba Prophete Sekazuba Foromo Rwanda.